Ugenda gake nkagusiga, wamvuga gato nkacurika, ndi nk'igisasu nzaturika nikitabyinisha buri nkakucika, muha ibicwa byo muri saro nawe agafata ku mano. Rakasubu no hano kuko nge sindi banke ya sako, uwo dukundana zimanika kubera ko nge ndiyandarika, mura n'ishori zitabarika, nirengagije ko ninya sida. Narumbiye mama gusa naheza kunsabira umugisha ku Mana, umushinga mfite no gukina akadege, ibindi ntago bindaba. Aho gutaminiga nanjye ndindi oya, nzibera umusamayo plan B, iyi mihanda nizansaza kandi nshoboye gutabata, ko mbona upanika mutazi ibyabaye hano ngo sangarewa sangarewa niga sangarewa, oh niba udashona ndavamo, oh niba udashona ndavamo. Umuvuduko nanone ati ngo ndamunaniza ahagiye hose ngo turajyana, ambwira ko ankunda ariko ntabantaba, ngo ndamusaza nkavuduka mugirira ifembana wari hose, nawe ati mbigenze nte buhoro buhoro, yansabye ko tubijyana buhoro buhoro, ati tonde tugende buhoro buhoro, simbikunda iyo bigenda buhoro. Yes, kanongere mbahereze ikaze bakunzi ba Clever TV, nizere ko mumeze neza. Uyu munsi nzanye n'abantu benshi batandukanye. Harimo abo muzi, harimo abo mutazi. Gusa uyu mukobwa ntago mumuzi. Muzi kuri Joyeuse wa Juno TV. Meze bo. Meze neza. Ayo mazina yawe ni gute? Gato Keza. Gato Keza. Of course, bano bantu baje kurushanwa mu kuririmba. Uyu munsi nakoresheje amarushanwa yo kuririmba. Noneho ikintu murakora, murajya mureba uwaririmbye neza ubundi mumuhe terebye. Murandika muri comment mutubwira ati uyu ni we waririmbye neza, uyu ni terebye. Aho tuzagenda tubikora igihe kinini, hakazagira umuntu uzagenda utsinda. Muzajye mubyandika muri comment mutubwire n'uyu nguyu uzi kuririmba. Of course twakiriye umushyitsi, uyu ntago mwe mumuzi. Hano ndi kumwe na Beris Kaboy. Kaboy, umeze neza? Meze très bien. Umeze bon? Meze bon. Gato Keza? Meze fresh. Harya niko witwa? Yego. Gato Keza. Kuki wiswe iryo zina Gato? Izina ni ryo muntu. Ni ry'umuntu. Mbese ni ry'ababyeyi bakwise? Ni ibanga iryo. Ese ubwo wambwiye impamvu waraye? Nambwiye impamvu wagize. Ase wowe undebeye inyuma we nubibona ko izina ni ryo muntu. Of course njyewe nago njya ndeba umuntu. Sinzi nimba uri kumvamo akantu bita Keza. Gato Keza. Uri mwiza. Ubwo nta kintu wumvamo cyangwa? Uri mwiza byo. Kuba uri mwiza uri mwiza. Urakoze. Cyane namwiza. Uri mwiza mana. Ni namwiza nta muntu mububaho ariko. Ako Kaboy kucya focus nze kukubwira ngo uri mwiza. Ingo beri bagukorera iki? Yaraneruye. Aramuterura. Ma Imana iturinde kuba turi kumwe n'abatinganyi mu izina rya Yesu. Ibintu ejo bundi yankoreye. Yarambwiye ngo mba mbivuze ko yambwiye ngo njye kumuha ariko nabyo navuga nabamusebeje. Kandi ubivuze. Nubwo utagira utugambo ubwo arabivuze. Nabyo mvuze. Nubwo utagira utugambo ubwo arabivuze. Usigara umutinganyi. Mu izina rya Yesu kweri. Okay, twagiye. Uri mwiza mana. Abantu badafite amikoro mukome amashyi. Uri mwiza mana kandi urahebuje. Haleluya. Uri mwiza mana kandi urahebuje. Haleluya. So rero abanyarwanda. Banyarwanda, Abanyarwandakazi, mba ngira ngo nsusurutse abantu banjye ndetse n'abo tugiye gukorana. Kabo, Yo. uyu munsi twabonye uyu mukobwa uri hano aririmba muri Gen-Z Comedy. Wowe sindakubonamo. Ibaze. Bivuze ngo hano dufite umukobwa urenze. Icya kabiri, amajije kuba umusitari, amajije kumenwa n'abantu. Bivuze ngo turi mu marushanwa n'abantu n'ubundi babikozeho. Tugiye kumuhereza mikorofone, aba ari we ubanza kuririmba. Twende sasa. Turamuhereza imikorofone isa nkawe. Twagiye, turi mu marushanwa, situzingura arimba iyihe ndirimbo, warimba iyawe, waririmba itari iyawe, of course nta kibazo. Gato ke twagiye, musigaye muririmba, reka nitabe phone ho gato. Tukabwira kameramani wanjye akaza akanabaganiriza, niwe uba uri inyuma ya kamera, mumuhamagare mumuhe akazi, mwandike muri comment. So twagiye, njye nari nsize mbwiye umukobwa wacu agiye kudutereraho akagoma, twagiye. Okay. Let's go. Yes, Let's go. go. Let's go. Yeah. Let's go. Oh. Ugenda gake nkagusiga, wamvuga gato nkacurika, ndi nk'igisasu nzaturika nikitabyinisha buri nkakucika, muhibicwa byo muri saro nawe agafata ku mano, rakasubu no hano kuko nge ndi banke ya sako, uwo dukundana zimanika kubera ko nge ndiyandarika, mura n'ishori zitabarika, nirengagije ko ninya sida, narumbiye mama gusa naheza kunsabira umugisha ku Mana, umushinga mfite n'ugukina akadege, ibindi ntago bindaba. Aho gutaminiga nanjye ndindi oya, nzibera umusamayo plan B, iyi mihanda nizansaza kandi nshoboye gutabata, ko mbona upanika mutazi ibyabaye hano, ngo sangarewa sangarewa niga sangarewa, oh niba udashona ndavamo, oh niba udashona ndavamo, buri munsi ndabyuka nkasenga nkiyambaza umupeti wa Mariya, nabeshya ababebi nk'ijana ubu bose bazi ko tuzi Mariya, ababebi bafite utugambo abajamani tuza kunana dusubirana nkajya mbatamo, nago ndi malayika bici na sayika mfite duti kuva naija nanjye nago ndi malayika uri bici kuva naija aho gutaminiga nanjye ndindi oya. Murakoze. Se uririmba indirimbo ya Desidora, uziko Desidora twahuriraga muri studio nkoreramo we, akura mwana yaratwitse we, ni umusitari. Ese indirimbo ya Desidora niyo uzi we yonyine? Oya ntago ariyo yonyine. Okay, akuzi kuririmba. Reka kireka mbaririmbireho gatoya kandi mwumve ko byagenda. Twagiye. Okay. Let's go. Let's go. Yes, let's go. Okay. Aho iyi si igeze biragoye kubona uwo wakwizera, buri wese asigaye akurura yishyira, kumenya uko ubwiza ukuri cyangwa uvuga ibinyoma n'ikibazo cy'ingutu. Yewe merutse guhura n'umukobwa w'inshuti yanjye magara, anyangisha uwo nikundira, aramuvugavuga aramumanuka koko avuga ukuntu ari mubi atankwiye, nyamara iyo umukunzi wanjye aje mbona bamureba bidasanzwe, nkabona ibineza neza bibuzuye mu maso, abakobwa b'iki gihe niba kagushuke ngo utandukanywe n'ukunda, umenye uri mwiza baramushaka, witonde baramushaka, komeze baramushaka, ubiyame baramushaka disiwe. Ehe we uziko najye mu mwuka Yesu Kristo. Guys, katwikomereze ikiganiro aho muzakunda ibi biganiro by'Imana mba nabazaniye, ni hahandi nzajya mpora mbaye ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. So rero tugiye gukomeza na Berize. Berize ntago aratu. Oya akira ahubwo mikrofone. Ngenda umujaji ntago nzi. Twagiye kuki waje muri iki kiganiro ahubwo. Uririmba twagenda gufasha uririmba iyi Imana naribi. Uririmba iyo ushaka. Twagiye. 1 2 3. Oya. Banza. Twagiye Berize. Ndaririmba iyo nshaka nugira. Twagiye. 1 2 3. Urukundo rugira ibyarwo kandi rukora icyo rushatse, ntirutinya kwandura no gucya no gukuraho kirazira. Nakunze rimwe gusa, nkunda urudashoboka, nkunda uwo mu muryango wanjye dufitanye isano, ndi muto numvaga ko bizashira. Bari kubaririmbira ra birakomeza bifata indi. Uri kuririmba uri kuganira ariko Austin niwe ujuga none se ngo uri kuririmba cyangwa uri kuganiriza? Uri gucurangira abahetse, uri kuganira wallahi. Ahubwo okay Beri reka tuguhereze nari nayo nzi reka okay igora zifashe enda ndayizi nagumizi ya Dream Boys. Okay twagiye Berize mumuha amanota ye uko mwabibonye. So mumukosore kadukomeze na Kaboy. Amasaha yagiye, amasaha yabaye menshi, ariko kubera mudukunda natwe turabakunda, niyo mpamvu tugomba kujya tubaha show nyinshi zitandukanye. Ngewe uyu munsi guhera uyu munsi ni ukubazanira abanyempano mu bihe byinshi bitandukanye. Of course nagiye mbazanira ubuhamya, ariko ubuhamya burabababaza, mugababaro bwazaga bwagize agahinda, ariko nimwisekere mbazana ikiganiro nimwishime. Twagiye Kabo. Ya kunda utari nje wagukunda uko wifuza, ibyishimo nzabikuba nzakurinda n'amakuba, ni kenshi nakubwiye kuri keza uretse izuba, umutima nzawuvura. Baby ngwino nyemerere ngira ibyiza nkwereka, nkuvure akababaro watewe n'izi ngegera, ndashaka kugusetsa pana ibyo guserera, baza bagusekera siko bose bakwemera, baby urupense. Ubwo nyine ndabakumbuje muzagaruke. Nari maje uri kuri ririmba indirimbo ndende. Okay twagiye n'indi nari. Twagiye n'indi. Umeze ute? Okay. Nago nangwerutse. Twagiye. Banza narimenyereye gutane hanyumvira mwana ya Shamani Beri reka kuterana. Twagiye. Ngubanza narimenyereye uzame naratarikabije, baravuga ngomba nabigize ubukwe mu gukunda, ngo ngabanye umuvuduko, nanone ati ngo ndamunaniza ahagiye hose, ngo turajyana, ambwira ko ankunda ariko ntabantaba, ngo ndamusaza nkavuduka mugirira ifembana wari hose, nawe ati mbigenze nte buhoro buhoro, yansabye ko tubijyana buhoro buhoro, ati tonde tugende buhoro buhoro, simbikunda iyo bigenda buhoro buhoro, ndatangiye mukomeza, ndatangiye mufata nkakomeza sindekure, bikomeza muhamagara cyane sinkupe, namuhera nkamugundira byagupfa, nari nashyushye kurusha ipasi yatuye, ngo ndamusaza nkavuduka mugirira ifemba wari hose, nkamugirira ifemba buhoro buhoro, ati tonde tugende buhoro buhoro. Ati tonde tugende buhoro buhoro. Thank you. Turagufasha mu bantu baririmbye bose. Kandi mwanze kumfasha. Nuko naje. Okay, tugwande mahirwe. Twagiye. Fata iyi ngiyi. Nihe muzi Nayo tuzi tugwana amahirwe. Pastor salamu alaikum twagiye. Salamu alaikum. Man ngeze. Oya wimubwire iyo aririmba tumuhaye andi mahirwe Bereze tumuhaye andi mahirwe ya nyuma. Andi mahirwe. Twagwana andi mahirwe ya nyuma tugende. Akira birananiye. Shaberi ntuzongeye kungarukira mu kiganiro. Yewe rwose ibintu ankoreye Kaboyi birambabaje nanjye ndavuga ati aya marushanwa yo kugira ngo nyavemo njye ntabwo nagenda nagize icyo mbabwira. Uriya muhanzi ni umuntu wanjye urukumva bamwita Dizdollar. Aha turi ni hehe? Uriya muntu ni umuntu wanjye njyewe kugira ngo njyewe usange Kaboyi anjyanye ntabwo yaririmbye ari Dizdollar ni Dizdollar. Njye ibintu agukoreye ibiki? Ibintu ankoreye mu kiganiro njye numvaga ko irushanwa ari njye uri burisoze kandi nkagenda ewana ndi hejuru njye noneho reka mbereke wasanga buriya nari nabihishemo urukumva njye reka nze noneho reka nze mwereka aho mbera akaga urukumva njye atazanamenyera akagira ngo kuba yaransabye urukumva ntabwo ibyo yagenderaho ngo anansinde sha ngo anansinde twagiye let's go okay. Pastor salamu alaikum isori Yesu Kristo ashimwe nako ndashaka kuma randevu ukansengera nkunda ijipo kuruta igihugu yanyatatse ingana nka Goliyati kandi kofi yayosishirira muri rodi Baritazari wakazeri azere yakuzura zere bitajoteza kuzera shari wanje ni nike tumeze nka nyambo nka titi ngo twitayemo agakoki ndirimbo nazi nyigendera kure. Ariko se kuki ukunda Dizdollar cyane? Dizdollar se basi ngwino hano wagize amahirwe yo guhura na Dizdollar? Oya ntabwo ndahura nawe wenda nk'abantu badukurikiye nk'uwaba umuzi ariko uramukunda cyane cyane. Imana ishimwe. Yego. Hagiye umuntu uririmba agatunda. Twagiye. Njyewe uzi ko menya indirimbo iyo ndi kuyumva nibwo nyiririmba yose nkanayisoza. Twagiye. Gatunda vuba. Ririmba gatunda ngiye nuza. Ngo hari igihe bizansaba no gufata keredi ariko yasimumanikira amatwi nubwo utwana twese mbona twigize udushadivu kurirenga nyinshi dore twese n'udusirimu. Turaza kwirira gatunda. Turaza kwirira gatunda. Agatunda. Turaza kwirira gatunda. Tunda. Turaza kwirira gatunda. Sirayishonyeho inyama wamaye ko nayiriyeho igisigaye no gushyira amago abatuvuga mbamena amaso nirakoresha amadeni wankunze ukundi byanjye ni ubizi. Wankunze nama ni ntabwo ari ntaki n'iki. Turaza kwirira gatunda. Turaza kwirira gatunda. Ako rero uyu munsi naba hostinze ariko ninjye uririmbye. Nitaye muzabona nayagaye bandimo n'igitimishwa nanjye mo bebe. Okay twagiye. Okay reka dusoreze hano urumva. Reka mbabaze ikibazo. Uyu ngo afite uwakunda akunda Dizdollar. Reka tukwifurize kuzahura nawe sibyo? Abakunzi mwe mudukurikiye reka ikiganiro tugisoreze hano muraza kutubwira se ikiganiro twakoze cyangwa se ikiganiro Joyce wa Juno yabazaniye cyabashimishije. Ese murishimye mumeze neza ariko nawe utishimye Beriza agiye kuturirimbira akaririmbo gasoza ikiganiro kandi akaririmbo k'Imana nkuko ngira indirimbo yo gutangiza ikiganiro. Okay. Uradusoreza ikiganiro uririmba indirimbo y'Imana ariko ndagufasha. Twagiye. Okay. Maria mubyeyi mutagatifu wa Yezu n'uwacu mwawe dusabire twese abana bawe dusabire twese abana bawe dusabire twese abana bawe Dusa mubyeyi mutagatifu wa Yezu n'uwacu. Dusabire so twagiye reka dusoze ikiganiro. So banyarwanda banyarwandakazi muraza kwandika muri comment mutubwire ikiganiro nakagaruka. Mugire ibihe byiza.